cyakozwe kugira ngo zitazongera guteramo hano hano hagati bashyiramo umuhanda kugira ngo kizimya moto nibije no kuzimya ibona ahantu hera izimya byagoranye kubera ko hano na muhanda urimo wakagera rugo Isa 11:31 z'umugoroba ndi mu gakiriro ka Gisozi mu karere ka Gasabo ahangaha harimo gushya gakongoka nahakorera koperative izi nka aparwa aka gace kibasiwe n'inkongi y'umuriro kugeza kuri ubu icyayiteye kitari cyamenyekana baravuga ko ahanini ari instalation y'amatsinga yabiteye byagoye polisi ishinzwe guhosha inkongi kugira ngo ibe yabasha kuzimya iyi nkongi ariko abaturage bahera basaba ko hakagombye kwifashishwa indege mu rwego rwo kugira ngo habe habasha guhoshwa iyi nkongi abona amarezo ariho kuzana indege rwose nabona ibintu bikaze urabona ko n'imodoka yabuze ukuntu ihagera iyi nkongi yatangiye hagati ya saa cyenda na saa kumi saa cyenda n'igice saa kumi ikintu cyahiteye ntabwo turakimenya ntabwo kiramenyekana agaciro k'ibyangiritse ko ntabwo wapfa kukabara kuko hangiritse ibintu byinshi cyane hangiritse ibintu byinshi cyane icyo bisaba ntabwo ari bwo bwa mbere ariko nanone hatunze abantu benshi habaho imivugururire y'imyubakire kugira ngo izi nkongi z'umuriro zigabanuke hakorerwagamo ibyerekeranye n'ububaji ubucuruzi byerekeranye n'iby'imbaho n'intebe ibyangiritse byo agaciro kari hejuru cyane ntabwo aka kanya muntu yapfa kukamenya ubwishingizi bw'inkongi y'umuriro byibura asiransi ari kuzabagobokaho aha ngaha nta bwishingizi buhaba ni abantu bahakorera bagiye baciriritse ntabwo byakora nta muhanda uhari kereka byibura aha ngaha hari umuhanda mugari ariko urabona yuko umuriro urimo uragabanya kutari kuzamana imbere cyane kuko agana ruguru niwe usa nkaho ubona ukiri barimo kuvuga ko ngo ahanini ahangaha izi nkongi usanga ahanini birimo guterwa n'ikibazo cyo kuba mukoresha instalation z'amatsinga aciriritse aho gushaka ibikoresho kabuhariwe mu bwose izi nkongi mwebwe mubona iki kibazo cyaba ari ukuri ko kituvugwa n'abo baturage izira nsinga rwose bishobora kuba bituruka muri instalation ko dukorera mu gakingi ko hepfo bahita bakwita itabaye taradekupira ahangaha no tutatuza kureba ukuntu bigenze kandi urabizi ko ubushize ariko hari hepfo muri adarwa ariho hari hahiye ubwo twageraga muri aka gakiriro ka Gisozi abari bafite ibikorwa by'imbaho hafi y'ahari hibasiwe n'inkongi bari bakomeje kwirwanaho bagenda baterura rumwe rumwe kugira ngo babashe kugira icyo baramura mu gihe abandi bari barimo kwirwanaho basukisha amazi mu y'injerekani muri iyi nkamba y'umuriro ugasanga ari nko gukora ubusa abaturage bakavuga ko aka gakiriro ka Gisozi ngo kaba karimo umuzimu ariyo mpamvu nta mwaka w'ubusa hadakongoka tuba turi gukora tukaba tubona biriya gurumanyi ubwo rero abagira ngo harimo umuzimu zisimbizi byatangiriye he ubu hano hari umuzimu ariko kubera yuko bacuruza amadeshi kandi ubuntu ubuzu bwabo ari butonya bagashyiramo umuriro kandi bwabwegeranye niyo mpamvu haba haturutse inkongi y'umuriro kubera yuko ubuzu bwabo babwegeranye hakaba harimo amatineri nayo atanga ubushyuhe noneho kubera ko bashyiramo umuriro n'ibipapuro n'ibikarito urumva nabyo byakongera umuriro bigatuma umuriro uhita uzamuka iyi nkongi yangije nk'ibintu bitarifite amafaranga ugereranyije urabona ntabwo turabara ariko urebye ugereranyije aya hantu hanini cyane barazimye igice kimwe ikindi ukabona kirimo kugenda kibasirwa n'inkongi mu gihe abasanzwe bafite ibikorwa hano barimo gukora ibishoboka byose ngo bagire icyo babasha kuramura icyateye inkongi kugeza kuri ubu ntabwo kiramenyekana aho abaturage basanzwe bakorera basaba ko by'umwihariko ikijyanye na instalation ari kimwe mu bishobora gutera inkongi dore ko nta mwaka w'ubusa aka gakiriro katibasirwa n'inkongi aho bano baturage bakorera hagati muri bo n'imihanda ntayirimo ari kimwe mu bibazo by'ingutu bituma aka gakiriro kukazimya mu gihe kibasiwe n'inkongi bigorana ntabwo twabimenya ikintu gitera inkongi z'umuriro hano muri aka kiciro kuko akenshi na kenshi gakorokana arahiye ukaba muri gukora ukumva ahantu nk'ahantu harahiye runaka amafaranga aba ari makeya y'ubwishingizi abantu bapfundikanya urabona nk'ahantu hahiye ni mu madeshi haba harimo ibintu byinshi amamatera amatineri amakore ni ibintu bihita bifashwa n'umuriro cyane urabona ko ibyinshi byari bibati no kugira ngo babone ko bazimya ni ibintu bikomeye cyane ubutumwa kuri polisi baradutabariye ku gihe ni uko kuzimya bibaye ibintu bigoye cyane kubera ibibati hagiye bufunze nta muhanda uri mu madeshi ruguru ahantu bakuramo akajagari k'ibintu biba birimo
bakabigabanyamo gakye ayo no kuvuga ngo twebwe duhora n'ikibazo cy'estrasiyo urestrasiyo buriya dufite ni ntoya none kuvuga ngo tukumbaga ko yenda n'amapoto bayungura hejuru yenda akajya hejuru akareka bino bicuruzwa ducuruza na bwishingizi bwishingizi no kuba tuzabavuga na leta kuko ne leta niyo niyo dukorera urakoze cyane iyo utanga imisoro burya buri muri leta kuko utanga imisoro kwebwe no kuvuga ngo hano dufite BM ndwahi ariko dufite BM na assurance zirahenda wazikura ise wamenye ufatira assurance ariko assurance ya mbere ni ibyo twishyura nibabanze barebe ko muri ano mataje yose arimo harimo amazi kuko yabaga dufite amazi hano hafi niyo mipira bagira tuba twabikoze bigacamo polisi itaraza ngo duhombe inshuro ijana ubu polisi yaje byamaze gushya n'ubu bimaze gushya hari ahiye amafaranga menshi cyane njye ari yanjye ni make nta nubwo narenze n'igihumbi hariya ni mu baturage bari kuzimya ntabwo ari mu makenka yore hariya ni abaturage bari bahatuye ubwo twakubukaga muri kano gakiriro ka Gisozi hari hibasiwe n'inkongi icyari cyateye inkongi cyari kitaramenyekana ndetse n'ingano y'ibyatikiriye muri iyi nkongi bitaramenyekana bagahera basaba ko leta yakagombye kubagoboka byibura bakazahozwa amarira ngo bitewe n'uko batangaga umusoro BTN TV mu gakiriro ka Gisozi ho mu murenge wa Gisozi mu karere ka Gasabo Ndindahiro Valence Papa Nyirahabimana Elimine ni umukecuru uri mu kigero cy'imyaka 65 atuye mu karere ka Ruhango ni mu murenge wa Ruhango mu kagari ka Tambwe uyu mukecuru avuga ko mu masaha mu gitondo yaje gufatwa n'inzego z'umutekano zo muri aka kagari ka Tambwe bumaze bakamufatana n'umukozi we ubundi ngo bakamujyana muri aka kagari ka Tambwe ngo bagiye kumwereka aho azakora umuganda nyamara ngakihagera yasanze bamubeshye ngahubwo bahise bamufata bamufungira mu kagari we n'umukozi we mukecuru Nyirahabimana avuga ko masaha ninjoro ngo yari yatewe n'umugabo we basezeranye byemewe n'amata ariko kuri ubu ngo afitanye ikibazo cy'amakimbirane kuko ngo uyu mugabo we yaje kujya gushaka izindi nshoreke hanze maze ngo agashaka kugurisha imitungo y'urugo rwe kandi ngo barasezeranye byemewe n'amategeko ariko amakuru avuga ko ngo umugabo we witwa Bizimana Emmanuel yari yarayagurishije inka ibyo akeka ko ngo impamvu z'inzego z'umutekano zaje kumufata zo muri aka kagari ka Tambwe ari amafaranga bari bahawe baze kumufata ubundi ngo afungirwe mu kagari Tunsi nabyutse mu gitondo hanyuma haza umukuru w'umudugudu witwa Werarisi n'abashinzwe umutekano ngo mu kagari ubwo bati noneho bambaza barambira ngo ntingende ngo nje ngo nje kunkatira icyate cyo kujya gukora umuganda na twazamutse ngo bagiye kunkatira icyate cyo gukora umuganda ngende akorera igihugu cyanjye ntago nanga umuganda nti tugende mujya kukinyereka nzagiharure nuko ubwo hano hari umwana w'umukozi twabanagaha nawe twahise tujyana ntiwino tujye kureba icyate duhabwa tuzakora umuganda nk'abandi banyarwanda ubwo umwana twazamukanye n'ushinzwe umutekano mu kagari n'abandi babiri babandi bambara iby'imitekano bafite n'inkoni z'imitekano ubwo twagiye tugeze ku kagari bancisha ino nzira ya kinyarwanda ntabwo banyujije umuhanda turagenda duhinguka bampingutsa ku kagari mpageze aho kugira ngo bampe icyate cyo gukora umuganda ntabwo ari cyo bakoze bahise bagenda bakurufu ushinzwe uwari wicaye w'umutekano warundinze wambaye ya myenda yanditseho umutekano ubwo yahise amubwira ngo genda ubwire ba bantu bari mu kagari baze banyitabye badushoreye turagenda tujya imbere ya gitifu mu biro byacu by'akagari ka Tambwe mu murenge wa Ruhango ubwo gitifu ikintu yakoze yahise yandika urupapuro ararushishimura yandika urupapuro arutera kashe arangije arufunga na garafeze arangije aruhe ahamagara wa muntu wambaye ya myenda ya leta y'umutekano n'inkoni bazana moto Corode mudugudu uwitwa Corode mudugudu ayiparika hafi y'akagari bahise ngewe bambwira ngo nintashye ndabwira se ngenda ataha uyu mukozi wanjye agiye hehe bahise buriza wa mukozi ahita yurira kuri ya moto wa wundi w'umutekano n'inkoni ahita yicara inyuma ye afatana rwa rupapuro baciye inzira y'ikinyarwanda ibyo byose sinzi aho bamujyanye kugeza ubu n'ubu sindamenya naguye muri koma sindamenya niba igihugu arimo sinkizi
Nyirahabineza atunga inzego z'ubuyobozi bw'aka kagari katambwe kumuhohotera akibaza impamvu biriwe bamufungiye mu biro by'akagari we n'umukozi we kandi ngo nta cyaha bakoze bigeze baregwa ngo bange kwitaba ahubwo bakajya gufungirwa mu kagari n'abayobozi kuko nibo bari kundenganya bakarere ka Ruhango kuko ikibazo cyanjye abadepite basize bababwiye ikibazo cyanjye nageze ikibazo cy'uko ntagira ibyangombwa by'ubutaka abadepite sinzi ukuntu baje gusura karere ka Ruhango bigababwiye akarere ka Ruhango kuko azanshakira ibyangombwa by'ubutaka babonye impapuro mfite z'inkiko zandenganuye barangije nk'aho banyamuriye ikibazo cyo kubona ibyangombwa ndi mu gihugu ntagira ibyangombwa ahubwo bashyigikiye umugabo kugira ngo umutungo wanjye nanuhiye awushyire inshoreke z'abagore batane banafite njyewe nk'umuntu utaruhahagaze numvise yuko yafunzwe azira ubujura ariko wareba wasanisha nabyo n'ibyabaye nimugoroba ugasanga bifite ibanga tunyira Habimana Elimine yifuza ko nk'inzego zitandukanye zamutabara mu maguru mashya bitewe n'uko ngo ubuyobozi bwo mu karere ka Ruhango bukomeje kumuterenana dore ko ngo ahora afungwa n'inzego zitandukanye kandi ngo nta cyaha yarezwe ngo yange kwitaba maze ngo bikamuyobera none ugeze aho gupfa dore ba urugo yashenye ibintu byose yashyize hasi arashyigikiwe ntango mvuga na njyewe nkabasaba ubuyobozi kumwandenganura mukambariza giti aba bayobozi b'akarere ka Ruhango ikintu ndi mukuzi te naruhiye umutungo none ndashaje ndi umukecuru ndajya he barankura mu mutungo wanjye ngere shanje wese nimba icyakurikiyeho nimba yarajiwe yarakwirekuza asenya ubuyobozi ntibuhari ntibwaza bukamwinjiza mu rugo rwe umunyamabanga nshingabikorwa w'aka kagari katambwe Nsengiyumva Jonathan ahakana ibyo atunga agatoki n'uyu mukecuru we ariko ngo byaje kurangira uyu mukozi we bagiye kumufungira mu kigo ngororamuco cyahazwi nko mu ikibiro mu murenge wa Ntongwe ariko agahakana yuko ngo atigeze afungira aba baturage mu biro by'akagari bona bizakimurwa n'urukiko kuko Eliminata avuga yuko kandi nabyo Daniel afite umudamu w'inshoreke ari kamuni babyaranye abana Eliminata akavuga yuko amusahura umutungo w'ujyana abangwa muri inshoreke nawe rero uri Eliminata nawe wabitekereza kuko ni yahabyaye n'abana nta kuntu utagira impungenge rero niba umuntu yaragiye kuba ku rundi rugo akiba umutungo w'ujyana mu nshoreke Ikibazo cya Nyirahabimana Elimine si ubwa mbere cyumvikanye mu itangazamakuru n'amakimbirane amaze igihe kirekire n'umugabo witwa Bizimana Emmanuel waje ngo kujya gushaka abandi bagore ku ruhande bagera kuri bane ariko uyu mugabo agahora agurisha imitungo uyu mukecuru avuga ko ngo yitabaje inzego z'inkiko ariko ngo akaza gutsinda uyu mugabo ibyo avuga yuko ngo ari akarengane akomeje gukorerwa iyi ni BTN TV nge ndi Mahoro Samsoni ahanini mu kagari katambwe ndi mu murenge wa Ruhango mu karere ka Ruhango ndi mu ntara ya Majyepfo iryo jambo ryo kuvuga ngo abagenzi imodoka n'abagenzi amagongo ntago ari bamwe ryavuzwe n'umukozi w'akarere ushinzwe inyite sosiyali witwa Patrick ibindi ndizina ntago ndizi nyuma yuko yarambaje kunyambura ijambo umushinga wacu watwawe na seruka mu rurimi rw'icyongereza kuko tutumvaga ibyo barimo bavuga none nitubashe uburyo bwo gusobanura noneho nushatse kuturenganura we kubera cyakiri imyumva ntadusobanure neza akavuga ati bashobuje baje bari n'imodoka mwe mwagenze n'amaguru n'abanyamuryango ba cooperative solidarite buriza ahari abanyamuryango bafite ubumuga bw'ingingo barimo gutabazanya kuba wa perezida wa repubulika ngo kugira ngo babe babasha kurenganurwa nyuma yaho ngo inkunga yari bagenewe bari batewe na banki nyafurika itsura amajyambere yaje kuribwa n'umuryango wiswe seruka mu busanzwe ufasha abagore kwiteza imbere ngariko kugira ngo iyi nkunga yabi narigiswe ahanini bamwe mu bayobozi b'akarere ndetse n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Murambi bakaba barabigize mu ruhare baganira natwe kuri mikoro ya BTN TV intimba n'ishavu n'agahinda ari byose ku mitima yabo bavuga ko ubwo aba bashyitsi ba banki nyafurika itsura amajyambere ubwo babasuraga bakoresheje ururimi rw'icyongereza bavuga ibyo bakeneye ubuyobozi ngo bukagenda bukuba kabiri ikivuzwe cyose ubuyobozi bugakuba kabiri bakarindira ko ibyo basabwe ndetse banemerewe bizabashyikirizwa ngamasa agahera mu kirere yaje ashyikiye seruka kuko yaravuze ngo seruka ifite uburenganzira bwo kuduha ibyo ishaka cyangwa ikanabitwima ngo niyo itugenera ngo ntago ayitwe twiha iki akirengagiza ko seruka ari intermediaire hagati yacu na bari nyuma yuko twishyize hamwe tugashaka kubyaza buje mu bishashara
twaje kubona inkunga muri USAID tugura imashini ikora za buji buji turazikora tugeze tubona isoko risumbye ubushobozi dufite twiyambaza banki ngo itugurize nabo basanga nta mafaranga ahagije yatuma tubona miliyoni 20 twasabaga ngo dutume kontineri yose mu Misiri noneho birangira niyambajije umuryango w'abagore witwa Seruka ngo idufashe muri icyo gikorwa cyane ko twari dusanzwe dufitanye imikoranire myiza baduha amahugurwa mu bintu binyuranye noneho naje kubasaba miliyoni 1 noneho baratubwira bati mwivunika twe tuzaza tubafashe turebe icyakorwa Seruka yarahageze iraza barambaza bati ngo tubwire neza uko ikibazo giteye ndondogora ibintu byose bikenewe hano kugira ngo tubashe gukora neza nk'uko bambwiraga ubwo baritonda baragenda bategura umushinga barangije baraza bambaza ngo ni ndebe niba hari ikintu bibagiwe sanga nta kintu nibagiwe nibwo Seruka yazanye na Bade hano barambwira bati ngaho vuga ibintu bikenewe kugira ngo yihani kuri Excellence Center ibashe gukora neza ubwo nari mbagaze imbere ya magenzi banje n'imbere yabo n'umukonsilito wabo ko hita Yesu inoso ambaza bati kugira ngo umukuru ubudahagarara mukeneye ibishashara bingana iki ndavuga nti dukeneye nibura toni 10 kuko twari dufite imashini imwe tugakura butaruhu none umukonsilito wabo nibwo akubye kabiri mvuze toni 10 z'ibishashara ahita avuga 20 kuko ntago rurimi rw'icyongereza nduzi neza yego ngumvaho ariko sinduzi bihagije ntwaduhe igishoro cya toni 5 z'ubuki twabasha kugurira abavumvu bose binaha none umukonsilito wabo mvuze toni 5 wahita kuba gatatu avuga 15 uwo mudamu executive waseruka nawe yongeraho ati kugira ngo muzabashe kubona ubuziranenge tuzabibafashamo ariko byose tugomba no kuhasana tukashyira amakaro ahubwo uko nagendaga mvuga umukonsilito wabo kuba kabiri cyangwa gatatu akongera kabisubiramo nita mbona ko proje bayemeye ukwiri yewe n'akayabo k'amafaranga twari tukazi kari 343,118 by'amadolari byagombaga gukoreshwa muri rusange ariko ikintu cyatubabaje kurusha tutamenye ko ari umutwe badukina baratubwiye bati rero nubwo tugiye kubafasha noneho tubibwire imenyesha umurenge umurenge nawo wabigizemo uruhare kuko umurenge ntiwigeze ubikemura umushinga wacu watwawe na Seruka mu rurimi rw'icyongereza kuko tutumvaga ibyo barimo bavuga noneho nitubashe uburyo bwo gusobanura tukabura rero aho twarenganurirwa kuko ntitutumva ururimi rw'icyongereza mu ntimba n'ishavu aba banyamuryango b'iyi koperative bakomeza bavuga ko mu gihe bari baremerewe imashini zizajya zifashishwa mu gushongesha ibinyagwa byamaze gukamurwa mu buki baje guhabwa imbabura ngo bagasabwa ko bakagombye kuzajya hakirwa guhamakara ibyo bafata nko gupyinagazwa bakorewe ubu ngubu tuba duteye imbere nk'abandi bose cooperative ari cooperative navuga ko badusanze muri secteur primaire ariko baza batwizeza ko tuzajya muri secteur secondaire none ahubwo turi inyuma ya materiel nere kuko niba bakutuzanira imashini ko ari automatique ukoreshwa n'umuriro uyu munsi wa none bakaba batubwira ngo tuzajye dukoresha imbabura ngo dushyushye ibinyagu dukore buje mwumva ko ahubwo badushubije inyuma kurushaho icyifuzo cyacu turasaba ko twarenganurwa twagerageje gushaka bamwe mu banyamuryango b'uyu muryango Seruka kugira ngo batubwire ukuntu barigishije inkunga yari igenewe iyi koperative ntitwabasha kubabona ku murongo wa telefone ngendanwa yemwe n'ubutumwa bugufi twabwandikiye kugeza ubwo twatunganyaga iyi nkuru bari bataragira icyo badusubiza ibi byatumye tuvugana n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Murambi bwana Rubayita Eric ariko tukimara kumubwira imiterere y'iki kibazo nibyo byatumye ahita hamagara ku murongo wa telefone umuyobozi w'iyi koperative Solidarite Buriza amubwira ko mu gihe kitarenze iminsi ibiri azaba mugeze akamusobanurira iby'iki kibazo akaba yagikurikirana waramutseho nive nani tuvuganye se kibazo numva cya koperative y'ubuki giteye umuyobozi w'umurenge bakwenda nitwamurenganya nuko tutaramara hano igihe kinini ariko urumva ko iki kibazo mu by'ukuri inzego hari inzego zitakisi rero wenda nagenda tuzanire izo dokima zose turebe mu masezerano ubundi harimo iki niyo mpamvu mfashe umwanya wo kumuhamagara gutya ariko mu by'ukuri ntacyo yari yatugejeje uyu munyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Murambi bwana Rubayita komeza ashimangira ko ahamaze igihe kingana n'amezi abiri kino kibazo atarakizi ariko agiye kugikurikirana mu mizi
Ikibazo cy'inkunga zigenerwa abatishoboye ariko zikanyerezwa n'abakagombye kuzibashyikiriza ntago ariko bwa mbere byumvikanye mu itangazamakuru, dore ko hari na bamwe mu bayobozi bigeze kweguzwa ndetse banatabwa muri yombi nyuma yo kurigisagira inka bari barahawe na nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Hakibazwa igihe imico nk'iyi ishobora kuzacika muri bamwe mu bayobozi barigisa ibyakagombye kugoboka abaturage kikaba umukoro w'ingutu. Ni nkuru ya Kamanzi Janvier mu ijwi rya Ndahiro Valence Papi ku bwa BTN TV mu karere ka Rulindo ho mu majyaruguru y'u Rwanda.